zindiye iwanje niho wabonye ho kwigira niho nabonye ariko uko nzabona ubwisanzure go tutukana nkamwe mundunguruka isaha ku misa ariko ninde wakurungurutse ko ari wowe usigaye ugenda wandarika ibyaha nandarika ibyanje nabyanditse gute none se ninde wabyiri gye naje ndakusanga munza kubwira ngo ngurica yenda renda yengeri cyangwa wansanzwe nicari gira ikintu cyaguteho nje ndaza kubibwira mama wawe agutoza agutoza umuco nje nukangarukira inyuma y'inzu ariko kundenga ndikukurenganya gute ndimo kukurenganya none njewe unsanza unyere ku bwo busabwa none ngo mboneye ubusa nyine umusa nabwo ubujyana mu bantu bavuga ngo pe usabwa gabe nabwo ubusabwe nabwo ubusa nabonye ubusa bgande bgabe wamboneye ubusa umva nina kuzinga zini cyokozo umwawe sinzi ikintu ndi gukorera ariko numva mwateje urusaku bite byaho ariko wa mugabo we nawe ugukira ako mane jado uzaka kana utwana twina dusigaye harutugegera utugegera usiko ngo Max nje kwandika imyenda randunguruka mane yakurungurutse Max arandunguruka wabivuze uko byagenze nge nari ndi kwiga nicaye hano ngaraza yanika imyenda azagarara hano anyere kubusaba wabonye ubusa nabonye da icyo tumva niki ubusa wabonye icyo utari kumva niki ngo yabonye uyu mwana aba nadakwiye guhamaga wabonye nabonye ngo arabonye umbwire nawe umwana w'imyaka 13 uza kwicara hari agahengereza abasibye ko muri kunshira ngewe yansanze ndi kwiga uzi we ngewe bari shatu ubonye ubusabwa ngari kugira icyamarira ubusa nkawe kwe none se si wasanze ngende umbwire uvuga ubwana muri karitse ngo wabonye ariko ngewe nkabona ubusa wewe wabonye ntacyo bitwaye none se ubundi wewe kuki waje kwiyamburira hano kandi umva nyine mubwire ngiye naje kwandika imyenda urumva neza cyo kwandika imyenda urabona nyine abantu bibara hari ukuntu byuka uhita bishyiraho agasinya ugasohoka none aho ndi kwandika imyenda ndahindukira kubera ko hari ahirya nyine ntabwo nari mpizeye mpindukiye gutya sinzi ukuntu ngeza gutya so mbona umwana yakamiye amaso nk'injangwe ugiye gufata imbeba ndababonye ubusa ngarabubonye Max wabonye ubusa ngiye nabonye ubusa uracyabisubiramo wabonye ubusa ariko njye mbabwiza iki njyewe nabonye ubusa ariko njye sinzi mama none se nari kubigenza nze mpamagara ababyeyi bawe umva mpamagarira mama we yagiye mu kazi rwose aze yumva ishyano yagwishije ariko nyamara mama mwimuzana muri ibi bintu na mwimuzana mpamagare na mudugudu umumpamagarisha mwese mudugudu mugiye kumpamagara uyu mudugudu rwose muraniranye nibyo mwiga ubundi uva muri yoka yawe handitse bi ubusa wabubonye nabonye ubusa icyo tumva ni iki jada icyo tumva ni iki yabubonye ubusa yabubonye mama uhamagare na mudugudu ariko ngiye muri kundenga azanye na kakana aho se ubundi mazi ubundi aba ababyeyi bice ngiye niba batetesha abana nyine ngiye ntago nzisura y'ubusa ariko nyine ni ubusa nabonye wabonye ubusa ntako isura yabwo nayo ubusa nyine atambaneye ubusa yabubonye Max yabubonye ubundi uyu mwana ubona ari seri ntere kuri mama wawe mbare we muhamagare nyina rwose agiye mu kazi nyoko natakuzirika nje nakwizirikira niza arabamurika ndamushyira munsi y'igitanda mama icyo ni ibiki telefone yewe barayimwibyeje zimpamagare na mudugudu shiramo mudugudu mama mudugudu nawe namurira afite wagiye iwe ntago se mvuye kwigana n'umwana we kuya kwigana n'umwana we icyo ntago kugira uracyabihamya wabonye ubusa nge nabonye ubusa n'ukuri nuko muri kunduza ubusa nabonye ubusa ngo yawe ubonye ako se icyo utumva niki wenda uzumva ndi kumubeshya kuko ndiye mu myaka mfite ntarabona ubusa none se ubundi ubusa wabona gute nange nabonye ubusa nimba rero ngena usebwa yabubonye yabubonye Max rwose yabubonye umwana arananiranye ubusabwa nge nyine yabubonye cyo tumva niki kasa nabwora cyo tazi ubusa kasa nabwora uti tumva niki se yabubonye yabubonye yamboneye ubusa ubusa nabwerekana gase nabwerekana ga wofite uburenganzira bwo kundeba akana we wese ufite uburenganzira bwo kunyira ku bwo busabwa ndi nimero yiwiciyemo ndamuhamagara sasa n'abatabyumva ngiye umumereze mu ndugudu mwifugishirize ubwo zugiye kumubwira ngo nkubwire iki ngo nakubonye wowe ndibatakujyana ntanjyana ariko bakujyana ngo bafungire utwana nkawe twingegera twananiranye nta soni mwana wifate karibu ubusa bw'abantu bakuru si we amunyeretse umuntu ujya kungana nka mama wawe urategetse urandebye arangije arakubwira ngo wowe magisire ngo uya yaje none wahagarara bivanaho bino bintu ngiye no kwirebera hariya ko nari ndi gutekereza ntekereje hariya atabihurirana uburyo nsanze akanuye aro mudugudu uri hafi hano
Oya hari ikibazo kivutse cy'umwana urebye ubusa bw'abantu bakuru. Kunzu ya 22. Ntago mucara umwana ungana mu mereza. Nta kibazo reka guhuwa ngo werekanye ubusa bwiwe. Sawa reka mugure. Mudugu barimo barabeshya ibyo wakubwira byose. Naguva hano. Ndabuva. Umaze uta mudugu. Ni njewe nyine urabizi. Ebe turanze njewe uranze. Ubusa nange ibintu ntarareba. Nyine kakanda tumana mu gipango. Nonezeze ko nkamwareye. Nende mu kwandika imyenda. Ngiye kubona mbona gaturumba ya maso nk'urujanga karimo kundebera ubusa. Ngabubonye ate? Nyine ukuntu umuntu abakenyeye sime ndayifashe gutya ndimo kwikenyera neza uvuga ngo uyifashe uri kwerekana neza yari ari kwerekana neza uvuga ngo umwana afite nimba yari abikuye he nyina ngo nomero yabaye compose ngiye kankubwire ntago nshobora kuba mu mudugudu bamuturana nk'utungutu twabana ngwino bikemure kano kano urebe ikintu kigakwiriye ntanukoroshye urumva mudugudu I'm going to go to the house. Aje kwiga sa ruko mvuye koga nje kwandika imyenda yego guva hano nje nakubwiye ngo ntagushobora kuba mu mudugudu uri mutwana twingegera nkuto oya none se kari kubyemera ngo yambonye ye okay reka muguhe agusobanurira uburyo yambonye rwose uyu mwana afite umuco mubi abantu tubana bose abakobwa bose barajengeje barebe abana rebe busa sawa kamuguhe panga badasoba panga bahe namapingo na ndemba bagakubita no kumunwa no kumaso fatwa sha kara ni byiza ukuntu wabonye ubusa mubwira ukuntu wambone nyine mudugu ngiye ibintu bari kuvuga byose nabibemere nababwiye nukuri ngo ubusa nabonye ariko bo nago bari kubyumva nyine mudugu nago ubusa bari kubwumva kandi umva nawe nawo baye nka nyine nababwiye ngo nabonye ubusa eh nanabibemereye pe nurumva ni ikibazo cyabo cyo gutiga none se muduko naguze meaning ubusa kiyo ubusa nyine wabonye ubusa nacyo na kimwe ba wabonye ubusa ni zero ubundi muri make yee nabonye ubusa pe ubusa zero nyine nari nabuze ukuntu nabibabwira none bambwiraga ngo wabonye ubusa nabwiraga ngo nabonye ubusa rero kuvuga zero byari bango bambazaga zero nuko byagenze nari ndi kwiga pe ngo rero ndeka ngomye nigire mbaguhe none se nyine sinababwiye ko nabonye ubusa umuvugisha wumva ibyo avuze ngo ngo iki mudugu ngiye kwigi uramuretse ari igende nse sinabonye ubusa ari ikintu ngiye nabonye avuze ngo umwana aradutsinze neza neza ubusa bwanjye ubusa wundi urumva mudugu udafite ubwenge butekereza umwana ungana kuri Arungurutse mu rugo ngagende oya buretse gato ubusa nyine yaba ubonye ubusa bwanjye ni gutyo uzi yuko koko ubusa koko ubu ari ubusa gute nise ese wundi wowe kubusa nyine nta kintu kiba kirimo nyine ese uyo bavuze ngije kandi ubusa ibirimo iki nyine ibirimo ubusa aha guma n'ubusa bwawe ugashatse kuvuga ko andebe ubusa ngo nyine ndi mu makosa n'ingiri mu makosa ubusa wabutesheje agaciro ubwo nyine nje bishatse kuvuga ko ubusa umwana ungana kuri yambone nimvuga ka mbone ubusa wabitesha agaciro ubwo si umuntu atambaye aba yambaye iki ubusa ubusa subwo ni iki mani yanjye koko ubusa bwanjye ubusa suko ko nk'ibi bintu ni ibiki akana gakariya umva mudugudu rwose tugomba kumuhindura naga ibi nabyo shado nawe ninga ninga muzindi
nta mpamvu yo kuvuga ngo umwana adutsinze ngo basa tuburiye meaning gute se why twaburiye meaning y'ubusa ubusa no ubusa nyine yamboneye ubusa nta kintu na kimwe cyari kiriho yabonye ubusa nari je mudugudu ngomba kumwisangiriwe ntaga ibintu abyihanganira na jadoni inka muzindi ndabivuze ndi beti.